Abunda batumuye tumuhi maze numukizuta ngaje Ishimwe Ishimwe ni chubayo bituruka mu kwera no mu rukundo afite Abunda batumuye tumuhi maze numukizuta ngaje Tugihagaze reka dusengere umwanya ukumva ijambo ry'Imana tugiye kugezwaho n'umuvugizi wungirije Data wa twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo turaguhimbaje kubera ko wadukunze cyane watugiriye impuhwe utanga Yesu aradukiza ibitovu n'amahwa byari byaratumezemo bituma tutishima ariko aramwohereje kugira ngo abirandure abikureho izina ryawe mwami nirihabwe icyubahiro tugushimiye iteraniro uduhaye dusengeye umukozi wawe uyu munsi wa none ugiye kutuganiriza ijambo ryawe kugira ngo umuhindure akanwa kawe uvugire muri we akubere igikoresho imbaraga zawe zibane nawe imbaraga zawe zimushoboze iteraniro umwuka wera abane naryo kugira ngo buri muntu wese yumve icyo wifuza ko yumva kandi ijambo ryawe rihinduke inyundo muri iteraniro rihinduke umutsima muri iteraniro rihinduke amazi meza muri iteraniro atunganya kandi ashobora guhembura imitima urakoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Yesu ashimwe cyane. Alleluya. Mu gihe mugenzi wanjye arimo gukora isuku hangaha kubera ibihe bya COVID, ndabashuje mu izina rya Yesu. Nabibwiye, amazina yanjye nitwa Pasteur Rutagarama Eugene. Nk'uko umuyobozi wanyu yabivuze, ndi umuvugizi wungirije muri ADPR muri komite y'inzibacyuho ifite umwaka umwe ushobora kongerwa ndi umubyeyi wubatse ufite umudamu n'abana batanu ntuye muri Bugesera ahantu bita Kanzenze hari cyambuka neza akagera kuri Mukarumuna kandi ndi umupastor nabarizwaga muri paruwasi ya Nyanza ya Kicukiro hano hejuru Kicukiro umudugudu wa Nyanza Imana rero ibaha umugisha ab'inyuma turumvikana aba mbere bambwiye ko ijwi ryanjye ari ritoya abari ku buhanga bw'ibyuma mwumva rero hari iri abari abakurikirana mwumve niba n'abari kure cyane bashobora kumva nimwumva rwose batumva mumbwire aho kugira ngo batumve twashyiramo n'imbaraga nyinshi ariko bakumva mbanje kubaha intashyo z'abayobozi banyu kozi imana bagenzi banyu umuvugizi yateraniye i Remera umuyobozi ushingwa bikorwa yateraniye mu Gatenga bagenzi bacu bandi bagiye baherekeza abatware babo bose rero aho tugiye gutandukana bampaye intashyo batwahanye intashyo ndakeka ko nabo bazitanze aho bagiye ngo nituhagera tubasuhuze mwakire intashyo za bene so Imana ibahe umugisha mwinshi icya kabiri nanjye ndabanza nshime kuko turi mu bihe bigoye isi yose turi mu bihe bya COVID ni icyorezo cyatatse isi kirayizejegeza kandi natwe turimo nubwo twagize umugisha ntitujegeze cyane turi mu bihe byiza bya Noheli ariko ntabwo abantu twese turi mu materaniro yenda kuko mwebwe muri mu muragira ngo abantu bose bari mu materaniro hari n'abatari mu materaniro rero ubwo nishimwe dufatakanije namwe mu itorero rya Nyarugenge kuba uyu munsi twateranye bikemera kuba uyu munsi rusengero rwiza nkuru umuyobozi wa paruwasi yavuga ko rumaze imyaka 11 rutangiye kuba rero kuri iyi Noheli ya 2020 mwayiririye muri rusengero rwiza nkuru ni ishimwe ry'Imana Imana nanjye nyihaye icyubahiro Imana ishimwe cyane kandi Imana ikomeze dufashe dufite insengero nk'izi 10 ni umugisha w'Imana rero buri muntu wese washyizeho itafari
kugira ngo inzu y'Imana ise gutya twebwe tuzabyibagirwa mbanze mbikwizeze twebwe tuzabyibagirwa ariko nyagasani wakoreye azabyibagirwa nyagasani wakoreye ntabwo azabyibagirwa harabayakiriye arabakubwira ngo Imana ishi Imana iguhe umugisha ariko tubyibuka burya nanjye ndimo hari umuntu umwe yajyaga yitanga ariko yaba habaye intambara ati musubize ibintu byanjye natanza ntabyo twaguha kuko turi abantu ariko nyagasani wakoreye we arabyandika rero umuntu washyize itafari umuntu washatse kwiforma isagutya umuntu wifuje ko twaterana mu nzu y'Imana isagutya Imana wakoreye yo irabyibuka kandi icyo nyikundira rekonesa irabyizirikana abantu dukunda hano heza njye nigeze kubona umunsi umwe ndi musoma amagambo David agambiriye ari umwami ati simbyumva kuno ndi mu nzu y'umyerezi nk'umwami ariko mushobora kunyemera nka kurahaka ku mikrofoni yanjye gusa aravuga ati kandi ari wenyine ntugire ngo byabanje kujya mu nama ya guverinema ati simbyumva kuntu ndi mu nzu y'imyerezi nk'umwami ariko inzu y'Imana ikaba ari amahema tukaba tujya gutambira ibitambo mahema njyewe Dawidi ndagambiriye inzu y'Imana nzayubaka muzasome murebe message abantu dukunda ubuhanuzi nushaka kumenya nushaka nk'ibiri banga nushaka kugira ubuhanuzi uzakore neza uretse kwirukanka ku manuzi ngo kubwire ko Imana ivuga kora neza urebe haleluya Imana iramanuka ivuga buki Imana na emotionnelle haleluya Imana iravuga ngo David na muntu n'uyu wigize atekereza kunyubakira inzu mu bantu bose bakubanjirije burya ntugire ngo nukubigaya sinigize mba mu nzu burya ntugire ngo ari yagaye inzu ahubwo arimo ivuga ngo ubyibutsute nubwo nzi ko ntawe naho nkwirwa reka rero nkubwire bizakubaho utaha kuzataha kuko wararwanye ntago na uzayubaka kandi byari ngombwa ariko uzasanga abantu uzaruhuka ariko umwana wawe nzamurinda yavuze ibintu byinshi ariko ari ikintu navanyemo mbona ko Imana nayo kandi ni Imana nyine nta ntivuguruzwa ivuga kuri ku mwana we ubwo nka Salomo yavugagaho yavuga ngo umwana wawe azagusimba ntabwo ingoma yawe izava mu nzu yawe first of all maze mvuze icyo Yesu ashimwe cyane ntabwo ingoma izava mu nzu yawe ariko uyu mwana uzagusimba urugiye kuyubaka nzamurinda hari ibintu dukora ukarinda usaza utarabona fruit utarabona imbuto zabyo ariko iyo wakoze neza mukozi w'Imana pastori bagenzi banjye dushobora kuzabira ibyuya ikotesha kuzatu nubwo tutabyifuza ariko aja ducikiraho ariko abana bacu bazabijya munyungu abana bacu bazabijya munyungu ariko njye mbona abana naba bazansanga basi barapasa ngo ntabwo nongera kubishinga ngo muragiye imbuto zabasa reka nshakishe njyewe ko nshobora kubira ibyuya sinzagera ku rwego rwawe ariko reka nanjye mpagasire abana banjye nkora neza noneho iramubwira ngo nanacumura nzamuhana inkoni y'ababyeyi uzi ubira icyo bishatse kuvuga ko nanacumura ntabwo nzamuvanaho uko kukonye uko nakuvanye kuri Sawuli ahubwo nzamugaruza inkoni nziza kugira ngo asubire mu murongo atabure ubugingo haleluya kandi aragambire nkanswe mwubatsi Imana ibaho umugisha wakoze Imana ni kuri no hererekane mve mu nyubako ariko Imana ibaho umugisha dusome mu izina rya Yesu amagambo ubuhanuzi bwa Yesaya ibice ni 9 niho dutangirira ibice ni 9 umurongo ni wa 5 Yesaya ibice ni 9 numurongo wa 5 turi mu minsi ya Noheli kandi nibyo ikintu mukibuke mujye mukibuka mu Kristo ajye yibuka hari ubwo usanga tubicurika ugasanga abantu benshi baje kubunana gushima
kumwaka urangiye ariko tunarangiye najya mu ijuru ariko ngiye naza kuri Noheli kwibuka ku mwami wanjye yancunguye nashaka kuri bunani nkarya Yesu ashimwe cyane ariko uyu ni choice y'umuntu ubwo uzakora uretse kumwese mwaje ubwo ndabwira abarimo kunyumva baryamye bategeje kuzaza kuri Noheli gushima kuri bonane gushima ngwino kuri Noheli ubuki mwami wagucunguye no kuri bonane uzaze gushima reka dusome gatanu nuko umwana yatuvukiye duhawe umwana w'umuhungu ubutware buzaba ku bitugu bye azitwa igitangaza umujyanama imana ikomeye data batwesoraho umwami w'amahoro gutegeka kwe n'amahoro bizagwira ku ntebe ya Dawidi n'ubwami bwe bitagira iherezo kugira ngo bibukomeze bibushyigikize guca imanza zitabera no gukiranuka uhereye none ukageza iteka ryose amen ibyo ngibyo uwiteka nyiringabo azabisohoresha umwetewe icyenda inzandiko za Paulo yandikira Abefeso ibice ni cyambere n'umurongo wa gatanu nawo ce ni cyambere bandiko Paulo yandikira Abefeso ce ni cyambere umurongo nuwa gatanu dusome mu izina rya Yesu kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'izina kubw'ineza y'ubushake bwayo kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagero bushimwe ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo niwe waduhesheje gucungurwa kw'amaraso ye ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri ubwo yaduhesheje ubwo yadushagirijeho bukatubera ubwenge bwose no kumenya Imana ishimwe ena ngarukiraho nimubona umwanya muze gusoma Paulo yabibwiye Abefeso neza muze kugisoma cya gice cyose muraza kumva Yesu Kristo ari we aba mu gitondo nababwiye kandi nabyo nkomeje nababwiye ngo ntago wavuga Yesu avuka kandi nshimiye abaririmbyi mwese mwabiririmbye nibyo nsubiyemo bira mwaririmbye byose ntago ushobora kuvuga gusa ngo uvuge kuvuka nk'uruhinja utavuze iriya faze nibura nka nk'eshatu nubwo zishobora kurenga ariko eshatu zikomeye Yesu yaciyemo n'indi imwe ya kane tutarabona iya mbere hari n'indi ya mbere niyibagije nza kuvuga nsoza ariko izifatika amaze kwigira umuntu yaravutse ya kabiri ifatika yarapfuye iya gatatu ifatika yarasutse ajya mu ijuru ubwo mise nyihuzi iyo ngiyo iya kane ntiturayibona azagaruka Yesu ashimwe cyane teme nabwiye aba mu gitondo ngo teme irejo kuri amasengesho tumazemo iminsi iravuga ngo ivuka rya Yesu Kristo litwiringize cyangwa litwongerere kongera kwibuka ko iby'Imana yavuze bisohora yenda mbivuze mbitaraduiza ariko mvuga ko bivuga ivanga ngo ivuka rya Yesu litwigishe gutegereza amasezerano y'Imana no kwizera ko azasohora kuki uyu muntu ntago ni muri departement evangelisation muri DEV niko bahita bategura ibi nubwo ariho nkora ariko hari abandi babishinzwe rwose babiteguye tubiho umugisha biratambuka ariko iyi teme uyu mu technicien uyu mukozi w'Imana wayihaye kuri tariki ya 26 z'ukwa 12 iyo nyisoma nkavuga ngo yifuje ko abigisha bazigisha kuri uwo munsi kuwa gatandatu bazavuga ngo ivuka rya Yesu litwigishe gutegereza amasezerano y'Imana no kwizera ko azasohora bamwe bashobora kubibona mu rwego rw'ukora amasezerano kandi ntago abeshye uwo muntu abitekereza gutyo ko ari amasezerano yandi kandi tufite kandi arahari koko
bamwe muri twe dufite amasezerano y'urubyaro amwe yarasohoye andi turayategereje bafite amasezerano y'urushaka bakiri batoya bafite amasezerano y'akazi batarabona akazi mu kiri mu bushomeri mufite amasezerano menshi yandi yose mufite ku rutonde nayo uyashyiremo nta kibazo ariko dufite isezerano duhuriraho twese abamenye Imana yuko Yesu azagaruka haleluya ko Yesu azagaruka kandi ko azaza gutwara be niko muririmbye aririmba nkeka ko ari mwebwe mwayiririmbye hanganya rugenge ko azaza gutwara be bivuze fo twashyire attention bivuze ko hari n'abandi bazagira aya mahirwe make cyangwa ibyago byo kutagenda ariko kuwizera kuwamenya Imana akwiriye kujyama yakwicura kigwa ko Yesu azagaruka haleluya nicyo rero kuba uyu yaravuze gucya nubwo nta afite wabijyana ushaka ariko ndashaka kukubwira ngo wowe urimo kunkurikira yenda wagize umugishura nkurikira kandi uracyashidikanya kwese azagaruka aje kugororera abamwubashye abamukoreye abamwizeye ukaba ukibishidikanya cyangwa ngo birazatinda niba warasomye ukamenya ukamenya ko Yesu yanuwe kera kera umuntu hambira muhanuye n'Imana mvuge gutyo ku munsi yajwi Imana yabwiye inzoka cyangwa se Satani mu busitani agiye kwirukana Adamu na Eva yaramubwiye ngo wanzoka we urubyaro ruzava muri uyu mugore ruzakumena umutwe ariko nubwo nawe uzabumbye agatsitsi ariko ruzakumena kandi cyo ntinyira Satani yararibitse imyaka yose muzakurikirane abazashaka ubushakashatsi muzasanga umuntu wese washaka gukiranuka Satani yaramukinduraga kuko yarashakisha akavuga tuyuwe arankorera biragoye ko yavukamo uzamena umutwe ndamubona muri uriya mugabo akamuhiga hasi no hejuru Imana ikomeza kugerageza abantu ikomeza kugerageza ishyiraho amategeko biranga ishyiraho abacamanza biranga ishyiraho abami biranga izana abahanuzi biranga bati rero igihe kirageze ngo umwana w'Imana yizire haleluya Paul yaravuze ngo yarafite akamero nk'akimana ngo yari kugundi yari yicaye buryo bwase kandi yarafite amahirwe nawe amahitamo yo kuvuga ngo ntago njyayo kandi ntagira icyo agabanyirizwa ariko ngo arebye itorero yabarukoye arebye amaraso ye itorero rizavukiramo arebye ikiguzi giko gikenerewe aho hantu aravuga ngo ndabyemeye niko kuvuka ibyo twijije uyu munsi mwanditse yaravuze ngo ni igitangaza kubona umuntu Imana ivukira mu mugore bikemera haleluya dukwiriye kwibuka njyewe aba mu gitondo nababwiye ngo nagiye ntanga ingero zoroshye ariko ni muri bakuru ndakeka ko uwagize impanuka akagwa mu mazi kuko ntago twatura abantu barenze 200 ngo iyo mpanuka ibe itarimo nibite narimo n'abanyumva barayifite ukagwa mu mazi ariko ukagira umugisha ukabona umusare uturutse mu bundi bwato mutari murimo yihuse kukurokora washyira ku bwenge ugasanga yatinda gato amazi ari kuguhitana uwo muntu wajya yuka ko yakurokoye iyo tariki ntibyakugora ntibyakorohera kuva mu mutwe kandi wajya yuka ko wa mugabo yakurokoye n'imbaraga zose ndetse ukishyira mu mwanya ngo ese buriya yaba atarari muri amazi byari kugenda gute ubuzima bwanjye bwari kurangira mu Rwanda aho dufite ingero nyinshi watanga nawe utangira urwawe ese wa muntu wakurokoye akoreshejwe n'Imana yatinda amasogonda byari kugenda gute iyo tari kigiyibagirwa uzi icyo yarokoye umubiri kandi ejo bundi uzongera upfe noneho kurura kandi abo bantu ntishobora kwibagirwa kurura rero umuntu wiyemeje kuva iyava
akaza nawe regana tanzu urugero niwe wabagare abari inyuma uyu tuvuga noneho tekereza uwo muntu we uretse no kurokora uyu mubiri uyu yarokuye n'ubugingo twari kure niko Paulo yavuze muri cya gitabo abwira Abefeso twari kure y'amasezerano twari kure y'amasezerano murabizi ukuntu twagiye tuyatakaza uko bacumuraga imana yagenaga ifata mu kavuga ati none kamfe kufatirana muri aba bene Yakobo arabagerageza ubwo Abisiraheli ubwo abandi turasigaye arabagerageza nabo biranga ariko twe twarangije kujya kure y'amasezerano nibyo ari biduteganijwe ntago ari ibi ariko tekereza umwami nyirijuru wafashe uwo mwanzuro akamanuka kugira ngo natwe abanyafurika tuboneke natwe abanyarwanda tuboneke natwe abari kure y'isezerano tutari abayuda tutari abayisiraheli natwe uyu munsi tuboneke akaducungura akatwishyurira amaraso ye akayamena kugira ngo abe inshungu y'ibyaha twakoze yishyuriye icyaturegaga cyatubuzaga cyadutandukanyaga n'imana niko rero kwibuka ko uyu munsi yari yatangiye nubwo atari itariki ariko niko semboreza niko bagenekereje abanyamadini bati tujye tubyibuka ariko barabigenekereza aravuga ngo tujye twibuka ko yafashe iyo initiative akamanuka akaza kuducungura aciye mu mwana w'umwari wari ufitiye ubukwe bwe na Yosefu Yesu ashimwe cyane araducungura natwe tuba abana b'Imana niyo mpamvu natwe twidegembya niyo mahoro mubona noneho kugira ngo ntabakerereza ndashaka nabwiraga wa muntu uvuga ati no kuza bishobora kutabitazaba ariko nibura wemeye ko yavutse byo ntubishidikanya niba utabishidikanya ukaba waranemeye ko yapfuye ibyo byo nibitabo byose birabivuga ariko se uracyashidikanya ko yazutse nabyo ndakeka ko utabishidikanya ko ibimenyetso birahari cyaba ari iki yaba ari impamvu ki wumva atazagaruka niba byarahanuwe kera Yesu arabivuga akavuga ngo tuvukishijwe tuvukishije cyangwa se tubonye umwana w'umuhungu aratuvukiye imyaka 100 ikirenga ariko bigasohora bwaba ari yaba ari analize yaba ari bwenge kibukubwira ko Yesu atazagaruka Yesu adufashe. Reka rero twigarukire muri iri jambo. Iri jambo rero twasomye harimo ibintu Yesaya yavuze nka bine. Aravuga ati ni umujyanama w'igitangaza. Nuko yatangiye cyangwa gitangaza umujyanama. Iyo wumva uwo mwami utuvukiye Yesaya yakuruye akabona aratuvukiye akamugira nk'abavutse ejo cyangwa yarangije kuvuka. Umwami ni kuvuga ngo ni umwami w'igitangaza no kuvuga umwami hari yamuhanuye Yesaya yamuvuga kenshi muri 61 igice cya 61 nibwo yamuvuze aravuga ngo aravuga ngo umwuka w'Imana ari kuri njye kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe kabiri kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahorera mu nzigo no guhoza abarira bose gatatu yantumye no gushyiraho itegeko abisiyoni barira ryo kubaha ikamba mu kimbo kivu n'amavuta yo kunezerwa mu kimbo cy'ubwirabure n'umwambaro w'ibyishimo mu kimbo cy'umutima wihebye kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro amen ngiyo mission ngiyo objectif ngizo ibyo ari bizanye umwami wacu Yesaya nabyo barabihanuye neza aha niho yasomye bwa mbere ubwo yahingukaga mu ihekaru kuko niyo misiyo ye ngi yuko nushaka kwishyiremo abajise bazi ibintu bya development ashaka plan d'action ya bibiliya yayira misiyo yuriya mugabo witwa Yesu Yesu ashimwe cyane rero kuvuga ngo ni umwami w'igitangaza cyangwa se ni umujyanama w'igitangaza icya mbere yaraje gushyira ibintu kuri ordre
amenye ibipfa n'ibikira abishye ku murongo amenye ko twese agomba kuducunga kimuzanye ariko akingura umujyango ntago afata abantu ku ngufu niho yavuze aravuga ngo cyokora ngo abamwizeye ubwo ni Yohana wabivuze avuga ngo yaje mube ntibamumenya ngo ariko icyakora abamwizeye bakizera izina abamwemeye bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ntago afata ku ngufu cyo mukundira Yesu ashimwe cyane umufilozofu umwe yigeze kuvuga abwira abandi bafilozofu azi ko abafilozofu ariko biga bakiga banyiza bakizana ibyo kwihakanira guhakana ibintu byose arahakana ariko mugenzi wabo uri kumwe nabo ariko wamenye Yesu Kristo arabanza ajya ku ruhande rwabo arababwira ngo ariko reka njye ku ruhande rwanyu kuko nta mana iriho niba ntayiriho koko mukamuvuga ko ubuzima ari transfer ari kuva mu buzima bwiza ujya mu bundi nanjye byose ndi umuntu nanjye ndi filozofe turi kumwe nanjye nzabonye transfer ariko mbabazi nimusanga ibituvuga bihari tukagerayo muzabigenza mute iyo ni comparison ko nigereranye kukubwira ati okay uravuga ko idahari ariko ikizaranye ndi umuntu ubwo nanjye tuzakomezanya kandi nabonye ko rega gukora Imana ntabwo ibyo bivuna gusa no gukora shitani biravuna iyaba gukora Imana byavunaga wanshubije ngo ariko tuzajyana ko waravunitse reka da wese ukora shitani uroroshye urorohewe ndetse nawe uvunika cyane kuko ahemba nabi noneho arababwira ati rero ndumva iyo transferi cyangwa uko kwimurwa kandi kwiza niba ari ubufilozofi nanjye ndabufite niba ari amaraso nanjye ndayafite niba ari ibintu nanjye ndabifite ubwo tuzakomezanya ariko mbabaze bagenzi banjye niba bihari koko bikaba bikorerwa tukiri muri iyi si ntitwagira bizagenda bite ariko nanzure mbabwira ngo birahari wo niwe rero nimubikorere kuko guhemba ko kurahari Imana ishimwe cyane umwami rero w'igitangaza ni umwami uje gushyira ku bintu kuri gahunda zose za cyami aje yambaye amapete mbita amapete ko baravuga ngo icyubahiro cyo kiri ku bitugu ngo reka nongere masome haravuga ngo umwana aratuvukiye duha umwana w'umuhungu ubutware bw'ivara nako kare ni ntakaje buri rero aje gushyira ibintu kuri gahunda kandi isi zayimenya ko yaje akabona aragakunze isi zayimenya abahanga nabo baje kuyimenya umwami yasinzire atazi ariko abahanga batangira kuyimenya batangira kumuramya isi zayimenya ko yaje ibi turabihanura tukabikurura tukabigira iby'uyu munsi ariko umunsi bizabanyira izina isi nayo izayimenya icya kabiri nihuse kugira ngo tujye muri Noheli ndabizi Noheli irimo nibi ariko irimo no kwishimana n'umuryango reka rero tugire dutahe tujye kwishimana n'umuryango Imana ikomeye ni uku kwibutsa wowe mwene data uyu mugabo twizeye uyu mugabo watuvukiye uyu mugabo wadupfiriye uyu mugabo uzagaruka kandi ni Imana ikomeye ujye uhura n'ibintu bikakuzutaguza ariko ujye wongera usubize ubwenge ku gihe ngo ariko ndi kumwe n'Imana ikomeye yigeze kwibwira Hezekiya apfukamye n'umuhanuzi we yamubwiye ati umwami wa Ashuri yantutse kandi anuka mu Cyeburayo anuka nabi ashyira ku bintu bibi ariko Imana yamubwira ngo humura haleluya ntabwo uwo mwami wa Ashuri wongera kumubona Imana ishimwe cyane ni ukuvuga dufite umwami hari ubwo tujya tuniteshwa hari ubwo umuntu uririmbye ashobora kuririmba nkubona bagenzi banjye bari baraha bakaririmba ukabona arabiviva ukabona arabyumva ariko wajye akiva kuri mikorote atayiwe ati ndashizewe ati ubundi ndi ati umuntu nziranye nawe ni executive w'akagari kanirukanye wirengagije zambaraga bavugaga yego turi abantu ntugire ngo nibagiwe ko nanjye ndi umuntu ariko nujya wumva watewe bitera bikaguturuka impande n'impande utagize mu ruhare sirivupure kuko hari n'ibyo biza hari rezita z'ibyo wakoze ujye uyivuga ngo ariko nyuma y'ibi bintu mfite umwami ukomeye ngamye nsinzire mfite umwami ukomeye umbereye maso
tujya tugira imiryango rimwe na rimwe ikatwibagirwa ariko dufite umwami ukomeye utabara ugira icyo bita reaction ugira utabara utazuyaza mu makuba ntagutererana nubona yagutereranye ni ishuri mama ni ishuri ntuje ngo kugutererana arafite ikindi cyakugezaho ariko ntashobora ibi mubona ntashobora numwami wa numwami watuvukiye numwami ukomeye icya gatatu ni data batwese aho kantu kampumurije bakoze ibimana ndabize twese turi nzabya zoroshye mu kanya gato tuba twaranjije gucumura ariko nucumura wongera umwibukire ko ari data batwese aba mu gitondo nababwiye ngo ni data ni mama kuko ubundi impuwe kinshi zigaragara ku babyeyi bari wabona umwana urimo hana umwana aramuhara ku mukanya kamwe ati ngaho ngwino ngayicicikira ko ntuzongere ni data batwese haleluya ni data batwese niwe waducunga aranabizi ko turi abanyamafuti azi kutumenya neza ko turi abanyamafuti ariko ntago yifuza ko tuyagumamo utagira ngo nje kukubwira ngo ugume usayishe ariko nucumura uzongera ukengwa ariko apreto nagucumuye ariko niwe data batwese none se mbibwire ndi ariko ndagarutse mbabarira kandi nkwejeje ko nazongera azakugarukira kuko ninde data batwese haleluya nguwo umwami watuvukiye uhora tunihira n'uyu munsi ari ibyo bwase arajya kubona akabona Eugene ya Devi akavuga ariko nyagasani umwibuke ko ari nzabya zoroshye kandi mubona amene ya maraso nawe arimo ongera torera turere ko rwakwira yendeje azaba yagarutse kubera iki ni data wa twese n'umubyeyi wacu tujya dukora ibintu mvuge iby'iwacu ubw'iwacu ushaka kuvuga ni mu Rwanda ugasanga ufite ukuntu wamwihariko agira ngo n'uwawe wenyine se ni data wa twese akunda abana ngewe najyaga mbona mwese mwabaye abana iyo abana babiri barwanye umubyeyi arabahana ariko kirazira kikaziririza iyo umwana ashatse kongera kujya kwishyura umubyeyi akubona nabi menya ko ari data wa twese nawe undi wagukoshereje nawe ni se mwihorera afite ukuntu ari bumugenze ariko nawe ni se icyanyuma nkasoza ni umwami w'amahoro icyo bishatse kuvuga ubutware bwe buzanira abantu bumwe kandi bukazana umudendezo bukazana ku nabyita nguki ubumwe cyangwa se ku ubumwe umwami w'amahoro ni umwami nta makimbirane kankoshe terime iri approprié nta makimbirane umwami w'amahoro nta désordre vara nta désordre umwami w'amahoro rero kuko hari abantu benshi twaguye mu kintu kigikangara kivuga ngo ke narabatijwe narakijijwe ndabyahubwo navutse ubwa kabiri sava ariko nongere ngusabe wongere ugerageze kwisuzuma urebe ngo mu bintu ndimo nta désordre kuko niba uri muri désordre misiyo y'Imana wayivuye niba ubona uri mu banyamatiku ugira désordre mu bintu byawe ari ibintu by'umwijima ari ibintu utaprojeta ntukeke ko amazi agifite uruhare cyangwa n'umwuka niwe waba ari mwinshi kuko icyo nyikundira iragaba ntipfa kunyaga ariko icyaha cyo kizi cyangwa se ibyo ukora byo bizi kugukuramo direct kuko ni network tubizi neza iyo uri ahantu atari rezo niyo waba ufite mashini imeze ite niba ufite telefoni imeze ite nta rezo nyine nta network rero ni umwami w'amahoro ni umwami w'ineza ni umwami udakunda amakimbirane ni umwami w'ibintu byawe byose bigenda neza ntuzaba umwe mu bakereye amakimbirane ntuzaba umwe mu baca ibico kuko ntibiba muri mu ngingo ze mu ngingo zamuzanye iyo ntibamo niba uyirimo ujya umenye ni agasinye kabi ariko kerekana ko ushobora kuba uri inyuma y'umurongo rero bakozi b'imana ku munsi mukuru nk'uyu mbifurije noheli nziza imana ibahe umugisha mugire noheli nziza muzagira umwaka mushya muhire 2021 muhaguruke dusenge imana kandi ngiye gukoresha umushumba abari udusengera ndaza gusenga dusoza dutaha karibu umushumba
twese mwiza azintege keza cu nuko aradukuya kuya watuyinde satani duimbari